Nase Merve kumba bisa bike mwana wangu. Wowe madamu. Wow. Siwe mwazamara utwenda tw'abakobwa. Umva reka njye kwambara kandi, umva reka njye kwambara kandi ndaje. Umva natwe dusipire. Ngo ni musha kandi ngo arabishaka yego Ariko mureke komanda. mbabwire, umva nuza wemeye. Tugiye gupanga performance yanjye nawe na Garire na Mubano. Umva tugende mu kabari tuhatwike, umva tujye tugira gutya. Usize madamu, we madamu usize. Wowe madamu uva mu nzira. Oui. Madamu abira ngo uzakora show kansiga. Ngo cyakora ngo satana atuzemo. Ipu Bajya baryamishaho gutya. Satani mu izina rya Yesu. Fuck you. Twebwe turi abana b'Imana, uri gututuka ngo satana atuvemo. Satani ntabwo aturimo ahubwo niwe winjiyemo utangiye gutuka abantu. Ariko mana ntari igishongore we mumbwire, sindi igishongore. Ariko mana abashaka. Ariko gari mana abatransi. Ariko mana Gari mana abatransi urayizi. Eme. Oui. Uwo mukecuru ngo ni mawana arihe mwamuzamuye. Ase Figo watweretse. Mama kuri ko numubwira ajye online rwose. Bwira uwo mukecuru aze. Ya Tony yiyanitse, Tony. Ngata Abantu bagufollowinga baraje bakubone rwose. Wiyanitse. Tony nagewe. Abantu bamfollowinga bari kumbona. Oho, bari kukubona. Ariko n'ubundi ndinda barabizi rwose abantu bamfollowinga bazi ko ndinda atangiye buriya kera. Fire. Umva ngiye konsa ndaje. Ugiye konsa warabyaye nyuma waje kubyara. Konsa ikibebe cyane nari ndikunda nabyaye we do mana we. Matrice niranyerera madamu. Nababyeyi narayifunze. Nabiretse rwose ibi bintu si ibyanjye. Ubundi gari wowe wabiretse. Ibi si ibyanjye. Umva va mu kibuga abana bakwereka uko bakora. Umva sheri nave mu kibuga we madamu va mu nzira. Mu buzima busanzwe ko sinzamuzi rwose. Wowe madamu. Ni ukuvuga ngo Tony nabacika rwose. Muraba mutazi umwana ugira umugongo. Tony agira ikigongo, agira mu kanwa. Tony namusuye. Tony muraranye ntiwabyuka. Ndakurahiye. Umva umuntu wanditse ngo muri abageyini. Abageyini ni ibiki? Ese ko nta comment ndi kubona? Turi abage ntabwo azi kubyandika. We are very very bitches. Real her. Real her. Tony hi. Tony Tony. Ariko se Tony kutavuga? Mana. Mana. Moni. Mana Muri bya bintu byawe. Cya Tony ni cyiza mana. Mana abantu mukunda size za ba Tony. Umva do ndabakomeje. Abantu mukunda size za Tony ndabakomeje. Ni ukuvuga ngo Tony urumva? Tony rwose yagiye mu gikorwa ntabwo ajya akivamo. Yagiye kwambara utundi dukweto mwatubonye. Wow, twambare sha. Umva ngiye hano ndimo ndamurika imide. Umva Tony. Tony. Tony ndamukemanga. Tony ndamukemanga. Umva na voice ni mwiza. Reka mbazanire ishimwe shawo ku kigo. Nawe ni mwiza. Wavuze mu ijwi ryawe, wavuze mu ijwi ryawe. Reka mbazanire uwo bita voice, nawe ni mwiza. Uyu voice ntabwo mbega kugorana amatako wa kagabo ahubwo ari wowe. Tony afite urujwi rwa dore yagukanga mbabarira. Tony yanagukubitira mu buriri mbabarira. Afite urujwi ruremereye. Toni do nakuryamisha ku ibere rimwe do iri ngiri narikuryamisha ugasinzira ibere ryanjye. Toni wiyari Toni barakwishe. Ntabwo ndi mu kibuga. Ntabwo ari bare. Toni baramwishe. Nibundi kiriya nicyo kibaye masheri. Icyo mbabwire, Voice ni mwiza rwose, Voice ni mwiza. Ubu se Toni ntabwo ari Naomi, ariko Mugabekazi Toni ni umugabo wanjye rwose, banamuzanye. Mugabekazi ni umugabo we. Umugabo we. Ndagarutse. Mama ni ryose. Oh wow. Mushyire kuri pano tu ego Kigali Nyarugenge. Ego mana nyiri ngabo. Ego Kigali ego. Ego mana nyiri amakanzu. Murengaye. Ndetse amakanzu. Bamwereke utwo mfite hano. Munyereka amakanzu, nta kanzu ngira rwose. Uyu ni uri kumwe na Emewe, uwo uri kumwe na Eme ninde? Eliya ntabwo umuzi, Trezoro ni umuhungu se. Mana we yarankuriye maze. Trezoro ni umuhungu. Madamu. Wow. Se we mwazamaye twenda tw'abakobwa. Umva reka njye kwambara kandi, umva reka njye kwambara kandi ndaje. Natwe dusitire. Toni none aranyica ni ukuri kw'Imana. Toni ni cyiza ariko. Arakwicira iki? Ko muzanye se? Ngo kuko batamurabushye. Oh. Anywa amazi birashira. Aciye inyuma nyine kuri Mugabekazi, kandi rwose Mugabekazi ntabwo yanywa umugabo. Ese Eme yagiye hewe? Ego ko mabuja ndahaje. Uwo ninde muri gucopekana? Uyu ni umushuti wanjye, ni umutransi. Oya. Ntabwo azi Ikinyarwanda, ni umukongomani. Abakongomani barakivura. Agaswe uwo Yesu Kristo, mbega amagambo musigaye munyigisha. Gari ngo hari umutipe hano uri kwandika ngo ashaka ngo umukobwa bakundana. Ese uwo muvandimwe muramufasha iki? Mwafashije uyu muntu koko? Najya mu gatenge. Dore Monalisa yaje. Ari Mona. Monalisa ashyira ari he uwo mugore? Shari nawe uzashya none se uzuma ku isi. Nawe kera ngo muzashya ngo mwabivume mwe, yewe wabona ari indushye hasi. Nagenda agira abantu bashaka gusa neza si the oil. Ariko Mona birakwiye koko yuko inzanuza no kundeba, ariko Mona uri inshuti bi uko n'ubundi urinda. Bashaka umukobwa mugenzi we bakundana. Sheri turabatinganye twebwe abahungu. Twe turabatinganyi b'abahungu. Ariko hari uwo bita Naomi. Genda ushaka wari uri kuri live bita Naomi. Umva mwihangane nagarutse. Umva se Eme ngo mugitangira ngahe? Monalisa ko atavuga. Mona najye ku isoko ry'imigabane. Monalisa oui, kutagamba shiraho video tukurebe mabuja. Gari wabonye ko navuye guhindura. Yego ko mana abatransi. Ego koma n'abatransi. Umva abonye ko navuye ngo niyi bayita iyi kanzu bayita agapira. Mona Lisa ntabwo ishoboka kamera kandi ngiye kuvana urayina. Ariko se sindi kuvuga. Shyiraho kamera ariko. Umva ako gakanzu kawe karaciriritse, ako gakanzu gafite amabara aciriritse, sibwo ako gakanzu n'ak'indaya za nyazo. Bwira uzabwire makwereka amakanzu ye. Ariko umugabo yankuriye igoma. Bari kurya amasikirinishoti. Umva bayi, mumbabarire. Bayi sibiki. Kuza gupostinga nyine nkashyiraho na linki y'intuza zanjye. Nka postinga live tuba turiho ndagusharinga eme na Mona Lisa ndamusharinga batu following. Soko mutatayi. Utayipinga ibiki mabuja? Merive kuri pede. Merive reka turebe ahantu muri kurara. Ntabwo ndi mu cyumba cyanjye. Merive wararanye n'amanzi. Wararanye n'amanzi. Oya. Manzi yararanye nande? Buri wese afite icyumba cye chérie. Wow. Ndetse kuki utamereye umugabo kweya? Asina chérie, asina Ella. Nakubonye shu, nakubonye. Sani, umukecuru yagiye. Nase Merive kumba musana bike mwana wangu. Arabiba arabajyana. Ubu sinzi usa ntwariye umugabo ntibirangiye. Ariko reka mbwise kuri Monari tuzashinganamo ibiti. Nuntwarira umugabo tuzashinganamo ibiti. Ako se Merive wazaje nkagukorera intuza kuko nkagukorera izo ngohe. Merive uzaza gukorera ingohe. Ubavuye live ukuntu ndayazikora se. Nabuze icyo kuvuga. Ye ngaho rero va nuza kukibona wongere tutwemvite. Sawa.